murambabwira nkababwira ngo igihe cyose tuzasenga igihe cyose tuzasirimba igihe cyose tuzakora ibyo dukora ariko bitazana influence bitazana impinduka byaba ari ibyo turimo turakora kubwo inyungu zacu ibikobye kubwira inyungu z'ubwami ni ibikozwe kugira ngo bihindure abantu Inyungu z'ubwami ntabwo ari ibyo umuntu ajya akora ngo bigume ari ibituru na autour de lui oya inyungu z'ubwami niyo umuntu afite ibyo akora bibasha kubyarira abandi umusaruro pana Bibiliya iravuga ngo tegekera aho kuri uwo mugezi yahava ngo ntegeka bene wacu ngo twiyirize ubusa ariko iri jambo ndarikunda ndimo ndavuga Ezira 8:21 ubwo twari tugeze ku mugezi ya hava mbwira bene wacu ngo nimuze twiyirize ubusa kuri uyu mugezi ngo tuyoboze imana inzira itubereye twebwe n'abana bacu n'ibyacu bibiliya iravuga ngo nagize isoni zo gusubirayo kujya kubwira umwami ngo mbwire umwami ngo duhereze ingabo navuyeyo maze kumubwira ko tugira imana izi turwanirira sinzongera gusubira Ezira yatahanye generation ya gatatu bavuye mu bunyage babikunda cyane abambere bajyanye na Nehemia ngo bagere Yerusalemu bubaka inkike z'i Yerusalemu zarazarasenyutse ayo makuru murayazi barubaka inkike bamaze kubaka inkike hazana haza generation ya kabiri aba kabiri bari batahutse bazana n'umugabo witwa Zerubabeli Zerubabeli ngo agereyo asanga inkike zaruzuye aravuga ngo natwe ubwo dutashe mureke twubake urusengero ubaka urusengero ari urusengero rumaze kuzura kuramya imana kwari kutarazamo worship yari taraza mu rusengero hanyuma abagatatu batashe batahana na Ezira Ezira atahana generation ya gatatu yari ivuye mu bunyage yaragiye yagiye ku restoringa kugarura kuramya imana Yerusalemu ngo agereyo arababwira ngo hajya haba inzitizi ataragerayo bajya kugenda asiga abwiye umwami umwami arababwira ngo mugiye gutaha baramubwira ngo turatashe sawa isezerano ry'Imana yanyu ni gihe cyanyu cyo gutaha kirageze ni mutahe ariko ndashaka kubaha ingabo ndashaka kubahereza ingabo zibaherekeze uru rugendo rwose kugeza mugeze Yerusalemu Ezira arahindukira abwira umwami aramubwira ngo nta magare n'amafarashi y'umwami tukeneye oya tugira Imana izi turwanirira ibyo turi buhure nabyo mu nzira tugira imana iziturwane ingabo zawe uzireke Ezira fata bene wa ngo bagere iyo bakageraga ngo barababwira ngo hari imbere hari abanze hari imbere hari abanze kandi hane nyuma musize muvuze ko nta ngabo mukeneye komeza mu gatuza biramfasha hari imbere dore hari abanzi tutazi umubare wabo n'ingabo bafite uko zingana ariko tumenye ko hari abanzi kandi aho twaga kuri ingabo dusize dutanze amakuru ko twebwe nta ngabo tuzadukenera imana yacu tugira igiturwanirira kandi hano imbere hari ingabo zije kuturwanya abwira bene wabo arababwira ngo nimuze tujye kukageza kitwa ahava tumare gatatu twiyirije turimo kurangisha imana turimo kuyoboza imana inzira ituhereye twebwe n'ibyacu n'abana bacu bibiliya iravuga ngo kuko nagize isoni ngo zo gusubiriye ku mwana ngo njye kumubwira ngo aduhereze umutwe w'ingabo bagendera ku magare n'amafarashi ngo nzomubwira ko ya mana yacu yagiye size mubwiye ko dufite imana subireyo ndagerayo mubwire ko imana yagiye namusezeye niba twarasezeye tukaba twaravuye hariya hanze abantu bakamenya ko twaje hano kandi dufite imana hano ni mure kuri umwaka ubu wo gupfuka amaturangisha imana inzira tubere ndabisubira muri niba ari byo twarasize dusezeye bene wacu tugasezera ba grand frère na bandwa
nabatantiye tugasiga tubabwiye ngo bayi turagiye kandi aho tugiye ntitugikeneye amaboko yanyu tugira imana iturengera bikeneye ko dupfuka amatukiyiriza tukabwira imana ngo tuyobore inzira itubereye twebwe nabacu n'ibyacu niba hari ikintu gikenewe muri ubuzima n'ukuyoboza imana niba hari ikintu gikenewe mu bahungu basiribateri n'ukuyoboza imana niba hari ikintu gikenewe mu bakobwa n'ukuyoboza imana cyo ndimo ndavuga muri mu muracyumva nta byago bibaho mu buzima ko gushaka cyangwa gushakwa n'uwe impanuka umugabo w'impanuka umugore w'impanuka nta byago nk'ibyo ariko bisa n'iki kuyoboza imana ukabwira imana ngo ni wewe ufite kunyobora inzira nyayo ingeza kuwo wangeneye ni wewe wayobora business ukangeza kuri business nyayo ni wowe ubuzima bwose tuvuga cyane haleluya rimwe mu makosa imana igishinja umuntu ni ukubaho ubuzima butari ubwa dependance niki mu kinyarwanda rimwe mu makosa akomeye imana igizize umuntu ni igihe ubuzima bwawe utadependinga ku mana butagengwa n'imana igihe cyose mu buzima uzirinde mu buzima kugira ahantu na hamwe wakwigenga kimwe mu kintu imana igizize abantu muri ubu buzima lavi ubuzima depend on yourself ishano ku buzima bw'umukristo ni ukubaho ubuzima budependinga kuri wowe ndabishoboye nubikora I have to keep my no fata decision zanjye nubikorera nibyo nta kintu tuvuge amen turi kumwe tuvuge haleluya umwana yigeze kumbaza arambwira ngo none ko bibiliya ivuga ngo ibyo dusenga ngo imana irabizi kuki twirirwa dusengera iby'imana izi why kuki kubera iki imana kwizi ibyo dusaba kuki nongera njya kujya kuyibwira ibyiza suko turusha c'est le double travail ndimo ndakora double travail kubaza nka mwarimu apa n'umunyeshuri mwarimu azaba zibyazi umunyeshuri akabaza ibyo atazi none tujye kubwira imana ibyiza muzi impamvu imwe nyamukuru igituma imana ishaka ko dusenga kandi tugasenga ibyiza nukugira ngo tubeho ubuzima budependinga kuri yo nubwo ibizi ariko igakenera muzinde ya oh god na dependinga kuri wowe nubwo ubizi ariko twerekana wa mutima kuko tutadepanda kuri twe kuko iyo turimo turasenga ntabwo ari uguhereza imana renouveau information ntabwo tujya guhereza imana amakuru mashyashya itarizi ariko impamvu tubikora ibishaka ngo tuze imbere yayo tuyibwire ngo nubundi byose nkeneye ni wowe byose mfite ni wowe ubushize nababwiye ikintu ndababwira ngo kristo azaba byose dukeneye mu gihe yabaye byose dufite iyo kristo atarakubera byose ufite ntabwo azakubera byose ukeneye ibaye equation ndayisobanura neza turi kumwe tuvuga amena tuzamura ibiganza biri impossible ntabwo bishoboka ngo kristo abe ibyo nkeneye ataraba ibyo mfite ndagisubira muri ntibijya bikunda na rimwe ngo imana ikubere byose ukeneye utarayigira byose ufite umunsi wayigize byose ufite ni nabwo ihinduka byose ukeneye ese ubucumvikanye subira mwirinde rimwe amen tuzamura amaboko irindi rimwe iyo mu buzima nashatse kugira kristo byose nkeneye iryo ni isengesho ribaho tujya dusenga twese kandi ugahora ubyifuza urimo urabwira imana ngo ndashaka kumbera byose nkeneye mana I wish mana niho ndifuza kumbera byose nkeneye si isengesho ryiza ariko ntibizakunda kwiba byose ukeneye kugeza umunsi yabaye byose ufite
kubera iki ibyo ufite ari ibyawe wenyine ariko ibyo ukeneye ugakenera kuba ibyawe n'Imana unless banza ibyo ufite azaba byose dukeneye mu gihe ari byose dufite igihe ataraba byose dufite ntazaba byose dukeneye Imana na mahame Imana ibyayo na mahame reka tuganire kuri aya magambo Luka ibice bibiri umurongo wa 52 Luka ibice bibiri umurongo wa 52 kabiri 52 umva ko bibiri ivuga Yesu akomeza kugwiza ubwenge abyiruka ashimwa n'Imana n'abantu amen basubiramo Yesu akomeza kugwiza ubwenge abyiruka ashimwa n'Imana n'abantu Petero wa kabiri ibice bitatu murongo wa 18 Petero wa kabiri ibice bitatu murongo wa 18 ahubwo mukurire mu buntu bw'Imana no kumenya Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza icubahiro kibice none niteka ryose amen kansubiremo ahubwo mukurire mu buntu bw'Imana no kumenya Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza icubahiro kibice none niteka ryose amen ndababwira ubuzima bwo gukura butugeza ku nshusho ya Kristo ubuzima bukura ibyo dushaka byahishwe mu byo dushakwaho ibyo dushaka byahishwe mu byo dushakwaho umenya amahame y'ibyo ashakwaho niwe wabonye ibyo ashaka utaramenye ibyo ashakwaho ntajya abona ibyo ashaka amahame atugeza ku byo dushaka ni ukumenya ibyo dushakwaho uhishuriwe ihame ryo kumenya ibyo ashakwaho niwe ubasha kubona neza iyo ugize amahirwe ugahishurirwa ibyo ushakwaho ubuvumbuye inzira ububonye umuhanda ukugeza ku byo ushaka ndamutse ngize amahirwe yo kuyoboka umuhanda unyobora ku kumenya ibyo Imana ishaka mba ngize amahirwe yo kubona ibyo nshaka mu buzima kuko ibyo nshaka biba mu muhanda w'ibyo nshakwa n'ubu ntabwo murumva ndasubira muri impamvu tuvuga gukura ndababwira profi inyungu ziba mu gukura spiritual growth gukura mu buryo bw'umwuka hanyuma muri uko gukura kukatugeza ku nshusho y'Imana ku nshusho ya Kristo iyo mbashije guhishurirwa kamenya ngo abatunzi bakomeye bo mu by'Imana nta kindi bakoze bahishuriwe ibyo bashakwaho bageze muri ico bashakwaho basanzemo ibyo bashaka umunsi birukanka bakamenya ngo bishuriwe ndavumbuye ukavumbura ukamenya neza neza ico Imana igushakaho ubugize amahirwe yo kuzaba umutunzi kuko mu by'Imana igushakaho habamo ibyo ushaka mu buzima hanze y'ibyo Imana ishaka nta butunzi bwawe haba ibindi bintu byenda gusa n'umugisha ariko umugisha w'umuntu Imana yawuteretse mu nzira y'ibyo gushaka gukura ndabaha definition sigira muri eshanu zivuga ku gukura kuva ku rwego rumwe ukajya ku rundi rwego gukura ni icyo iyo umuntu arimo arakura it's from stage ni ukuva ku rwego ni ukuva ku mwana uvutse
yamara kuvuka bwaca mugasanga karakamba kamba hari urwego yavuyeho hari nurundi yagiyeho gukura nukuva nukuva ku rwego mureke mbabwize ukuri sinza wonaza mbwira ubushize niba ari mwebwe nta kintu kibi kibi nanze muri iyi minsi ko kubaho twifuza ubuzima bwa kera twabayeho muki mu mwuka nta kintu nanze kubuzima bwa kera bwo mu mwuka ni nk'umwana urangije kaminuza akavuga ngo ndimo ndifuza njye wowe muri 6e primaire kandi arangije kaminuza afite lisansi niba hari ikintu nanze niba hari ikintu kinteye agahinda nabarokore barimo barifuza ubuzima bwa hariya muri 2020 na kanga muri 2010 na kanga na gatanu cangwa na 10 ubuzima bwa 2010 ariko muri 2010 twari mu mwuka iyo ndimo ndifuza ubuzima bwa 2010 muri 2022 ubwo no kuvuga ngo ndi inyuma ya 2010 ubu uri nka 2008 uyu munsi byagombye kuba none ndimo ndareba ubuzima bwa 2010 ngaseka ngo ya myaka kiri umwana bakuzanira nkaga filime k'ibintu wakoraga muri 2010 ugatangazwa n'uburyo kiwari bebe ariko uyu munsi ukabumaze gukura ariko shoze grave tugeze muri 2022 turimo turifuza 2010 mu yandi magambo aha niho twari macuwa aha niho twari abanyamwuka kurenza none muri 2022 ko murumva icyabaye aho kugira ngo umwana ave kugukamba kamba akure none atangire kugenda umwana arimo arifuza kongera gusubira mu ruhinja cha gihe nibwo twari tugikizwa muri ya myaka nibwo twari tukimenya gakiza none uyu munsi turimo turifuza ya myaka tugikizwa uri murifuza ubuzima hahandi aho wari utangiye gukamba kamba nukuvuga mu yandi magambo wasubiyeyo gukura gukura urwego umuntu avaho ukajya ku rwego rwisumbuyeho n'ubuzima bwo guhishurirwa gakeya ukajya kuguhishurirwa cyane n'ubuzima bwo kumva imana bukeya ukaba wumva imana cyane gukura nibikaba semina n'amateraniro ya nimugoroba se kuranyisa bikabura gukura ni maniere de transformation ni uburyo bw'impinduka definition ya kabiri gukura ni uburyo bw'impinduka maniere de transformation umuntu iyo arimo arakura hari transformation igibaho kimubizi se iyo umuntu arimo gukura hari uburyo hari impinduka zibaho haba ku muntu mutoya cyangwa haba ku muntu mukuru iyo umuntu arimo arakurasaza imvi zitangira kuza mu mutwe uruhara rugatangira kuza iyo umuntu arimo arakura ari umwana hari ibimenyetso bijya biranga umuntu urimo gukura transformation tukabona umuntu hari impinduka irimo iraba iyo transformation ibaho mu buryo bubiri haba icya mbere ni fo icya kabiri ni forme ndabyita iki mu kinyarwanda ni impinduka z'inyuma nicyo bita fo hanyuma nicyo bita forme hanyuma fo by'imbere impinduka z'imbere impinduka zo mu mitekerereze impinduka zo mu muti iyo umuntu arimo gukura habaho transformation habaho impinduka za fo na forme habaho transformation de fo transformation de forme iyo umuntu arimo gukura murabona nk'uko kwanjye mfite metero zibiri iyo umuntu arimo gukura hariho gukuza kino gihagarara ça c'est la forme ariko hakabaho no gukuza hano c'est le fond gakuza fo no buryo bw'impinduka itagaragara kuri ikoti imwe gusa fo na foro zamura maboko haleluya iyo umuntu arimo gukura nta handi hantu mu buzima ni mugakiza honyine
aho zubona abakristo bakujije forme ariko wajya gusanga fo ugasanga ni ikibazo mu barokore uzi kumara imyaka 20 dusirimba dore ko dukunda gutanga amakomantere umuntu akaza kuvuga ngo turasoma ngo agatanga komantere ngo rwandiko ngo zaburi yandike Yesaya ntabwo turi kumwe tuvuge ame tuzamura ibiganza tuvuge cyane haleluya Frank yahoza asubira mu cyo nababwiye ubushize isi izaduhindura mu gihe tutemeye iyi transformation y'impinduka zo gukura isi izaduhindura nabisubiramo biroroshe ku isi iduhindura mu gihe tutemeye impinduka ziva mu gukura isi izaguhindura ariko bizava ku buzima bwakuze kunanirisi nuko ba gusa umukristo kuze nta kindi niko kunanirisi nisubiremo kunanirisi ukananirwa isi kakunanira nta wundi muntu numwe wabasha kunanirisi uretse umukristo wakuze naho ubundi isi ifite utunyunyuzwa very sweet